ikipe ya PL yazanye rutayizamu ukomeye cyane, yazanye rutayizamu ku rwego rw'isi ubice bigacika, uca amafero uvuna amapoto. Rutayizamu witwa William Miel Tonge ukomoka muri Cote d'Ivoire wakinaga mu Turukiya. Biravuga ko neza yamaze kumvikana ikipe ya APR FC. Umusore w'imyaka 28 mwaka ushize washakishwaga na Simba FC cyane. Yakinnye amakipe menshi harimo na Esperance Sportif yatijwemo yavuye muri Macerena mu Bubiligi. Yakiniye Ivory Coast ikipe y'igihugu imikino 5. Biravuga ko umukinnyi yabamaze kumvikana ikipe ya APR FC. Ikipe ya APR FC yakane kujya mu matsinda rwose kuko abakinnyi bo kuzana none barakomeye cyane. Rutayizamu William Miel Tonge noje kurangiza ibisubizo by'abataka muri APR FC, akaba umugamba ari kwageza mu matsinda. Kasiyore Ngucu rero hano batavuga ikiciro Ankara Gucu ubwo hari na Ankara yindi aya Ankara Sport iratandukanye urumva Ankara Ngucu Sport plus communément appelé Ankara Kasiyore Ngucu, c'est un club de football turc fondé en 1945 et basé à Ankara. Ankara ni umurwa mukuru wa Turkiya. Yego. Le club joue ses matchs à domicile au stade de Stade AKTP. Ikiciro kandere stade c'est championnat actuel. Deuxième division. Deuxième division. Deuxième division. Ikina muri deuxième division ubu. Yego. Urumva? Ikinaga deuxième division. Urumva ko ni ikiciro kizwi. Yego. Ikiciro kizwi. Ikiciro cya kabiri urumva ko kiraremereye. Ikiciro cya kabiri ko kiremereye. Ngo ni ikipe yitwa yitwa Kandemano avuye mu cyiciro cya kabiri muri Turkiya. So ubwo Kandemano ntabwo ari Ankara Sport ni yindi. Abafana ba APR bamwumvise. Abafana ba APR muri tayari. So ubwo ibindi wenda tuzagenda tubigarukaho mu biganiro byacu biri imbere. Nejo kuwa gatandatu abantu barabizi ko tuba dufite ikiganiro saa 4 kugeza saa 7. Dufite ikiganiro kabisa n'ibindi bitandukanye tukagenda tubiganiraho. So ariko abantu bose nabonye abantu bose bari kuvuga ati His Excellency ijambo yatangaje ryari ryo ni ijambo rya His Excellency rero umukinnyi we bamubonye ubwo nabo bamwishakira ari amazina. Yego. Sinavuga ko ari muri Turkiya si muri Turkiya. Yego. Na rucabana ubwino tuba tubwicayeho cyane pe. Jigo. Jigo ko ndari ibindi ko ndari Jigo defenseur bareyo ko afite akazi agomba kuba biteguye kuko umuntu azaba byiga pe. Agenda bisikana na Watara bizaba ari ibindi ku kintu bitumwataka tugomba kwitonda cyane tugaca impaka kabisa akazi gacika. Niyo rero APR itangiye kujya muri Turkiya mu cyiciro cya kabiri. Attention no kwitonda. Faire attention. Faire attention. N'uyu nguyu APR itsindira iraryinjira. Yego.
byashoboka itsinda ntibishoboka byashoboka erega itsinda abantu bajya banabyumva habamo n'inzira unyuramo abo watomboye ariko nanone iyo ufite abakinnyi bakomeye bituma n'uwo watombora wese ushobora kumutsinda ukamuvanamo kuri uyu mwataka mugani urebye uburyo ameze niwe wuyuse Magnifique ko ari imbere cyane manye niwe wuyu noneho kugira ngo wemere ko urabona amafoto yambaye ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire ngo wumve ko ubwino bwari buhari Ivory Coast rwose imikino 5 yayigaragayemo yego Ankara Koscielny-Nguesso na Koscielny-Nguesso uyu mwene data rwose wanyuze no muri za Pointe Jerusalem yego za Difaïr Jadida oya anyura muri Meshele oya ukiri aho ngaho yanyuze muri Difa yanyuze muri Difaïr Jadida coach yatoje he ari technical director nawe yarahanyuze rwose yego urumva duha n'umwanya anyura muri Meshele yego Esperance de Tunis nk'inizanyo anyura muri Apoel Jerusalem nk'inizanyo yego mushaka kuhatera match 30 si mubi anyura muri iyi kipe yitwa ngo ni Beykozi Anadolu yo muri Turkiya yego muri province yitwa Beykozi ari Istanbul iyo kipe niho ibarizwa umwaka umwe mbere yuko ajya muri iyi kipe rero Ankara Koscielny-Nguesso batubwiraga William Togwimel ku myaka ye 28 ari mu gihe cyo gukina yavukiye Lakota muri Cote d'Ivoire metero imwe na santimetero 81 nze taye pe aha aperera inda yamanitse koze dire rimwe iraretusha ikipe buhoro buhoro kinene ikipe yitwa Darling Brussels kabisa ari ya cyakora nanjye hano ndamwemeye muri Challenge Pro League cyiciro cya kabiri mu biri yaranyuze mbere yo kujya muri Apoel Jerusalem yego na za Esperance yatijweyo hano naye ndemeye rwose umuntu wanyuze muri za Esperance avutse 96 ni w'icyenda gatandatu ku myaka 28 metero imwe na santimetero 81 taye wamubonye ngira ngo ari no kubizigira ngira ngo abantu barabona na jezi ya Cote d'Ivoire nkuko Samuel bitubwiraga jezi ya Cote d'Ivoire sinze nkwereke manye oya iyo bita Apel Football Club imanuye igihanyanswa hano umwataka abanyarwanda bamubonye se nze Magnifique abereke profile ahangaha profile ye nibwo bita byoroha so ubwo abantu baramubona nimero mu ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire yigeze guhamagarwa yambaramo nimero 7 icyo gihe yanyuze makipe atandukanye bwakunze ba EPP ngo rwose ikipe reka ndebe umwanya yasorejeho mu cyiciro cya kabiri muri Turkiya reka ndebe Mario bita Seria Batman oya ubwa mbere icya mbere nuko abantu ukuri barakubonye ngwari ngo mu nzira urumva Sini ya Samati arava muri Turkiya Istanbul urumva ukuri ko abantu birangiye avuye hehe muri Turkiya itinerere Ankara n'uwariwe aha ntiwirirwa gushakisha impaka zibazanye ku byo His Excellency yavuze ngira ngo ni deba ndende ni ibintu birebire kuko nk'uko duhora tubivuga ni gakeya mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose umukuru w'igihugu avuga ku kintu inshuro enye avuga ibintu bisa bikananirwa gukosorwa iyo niyo mpamvu nari nibajije ibintu bizakunda ariko ikintu kintunguye
umukuru w'igihugu wacu yego burya ntiwaba perezida w'igihugu utarusha abantu ubwenge. Ya. Imana iba yaragusize ikagutoranya. yego Asesenguye ibintu neza neza, numva arimo aravuga ukuri. Aravuze ati ikintu gikomeye abantu ntibemera ko watsindwa. Iyo wamaze kutemera gutsindwa, yego kutemera ko muri siporo Gutsindwa watsinda cyangwa ugatsindwa, uba uri exposed ku bibi byose bishoboka. nta nubwo icyo gihe umenya naho wakosorereka. Ni ukuvuga ngo iyo wamaze kujya muri uwo mwuka, Yego. ukuvuga ngo ni do or die, Yeah. ariko bitari mu kibuga, birangira utakaje icyo navuga ngo ni nka norm cyangwa principe zo guhatana. principe. yego yego Ukaroga, ugashaka abasifuzi nk'uko yabirondoye umukuru w'igihugu. yego Ikintu gikomeye cyane aho ruzingiye, puresha iba mu Rwanda mu mupira nta handi hantu iba, sibyo? Ntitwemera ko umuntu atsinda cyangwa agatsindwa. yego Ibyo rero bituma nk'uko abivuga umukuru w'igihugu, turajya mu barozi, turajya mu basifuzi, turajya mu bibi byose bibaho nk'uko abisobanura, bigaragara ko afite amakuru yuzuye. yego yego kuko uko turi hano sinzi hari uwavuga ati aratubeshyera Oya, cyangwa oya. aragira gutya. Oya. Oya. Afite icyo bita amakuru. yose abantu bikanze. Ikibabaje rero ni uko abivuga rimwe, anaguha ibimenyetso, akabivuga kabiri gatatu kane, bigakomeza aho. Ntinyamo, ntakubeshya, njyewe aho manika amaboko nkavuga ni siporo yacu, sinzi Imana izayirokora. ariko njye kuko uwakayirokoye arayibure. Ubundi umukuru w'igihugu icyo avuze gihinduka itegeko, itegeko yego ariko abantu bakagira icyo nakwita nka ubutwa cyangwa ubugwari bwo gukomeza gukora ibyo yababujije. ndabona rero mpita mvuga ngo it's for another day. njye ndabona demo akomeza kubikomozaho, biraza gufata umurongo, biraza gukosora. 1 2 3 4 yabivuze bwa mbere 2006, ubu turi 2025 myaka 19, yego sibyo? Iyo myaka ishize, kandi hagati aho yongeye bisubiramo, kandi abantu barahinduka, abantu bagiye bahinduka 2013 abantu bagahinduka, ubuyobozi bugahinduka, ibiki bigahinduka, bikaguma kwa kundi. So nakubeshye, simbizi uko bizagenda. ariko arabivuga, abantu bagaterera agati mu ryinyo, ariko abo ngabo abo ba personnel baherezwa izo nshingano, bagahinduka hakajya abandi, bagahinduka hakajya abandi, bagahinduka hakajya abandi. Abantu mbona mu buryo bumwe cyangwa ubundi, nibyo umuntu inshingano zinaniye abagomba kuvaho hakajyaho abandi, ariko nawe jya wibaza impamvu baguhaye izo nshingano, ugiye gukosora ibintu, wajya ku buyobozi ngo ubikosore bikakunanira. Umukuru w'igihugu icyizere aba yakugiriye ubugitesheje umuti agaciro. uba ukomeye w'ibyo byose aba ari accountability. Hari igihe umuntu akora ibintu kuko uwo yasimbuye batabimubajije, akaza nawe akumva ko nyine ubuzima bwakomeza gutyo. yego urwo ni rwo rukingo. ariko